Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ni barwo rwa mbere uje kuri channel ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kuko tubagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke uyu munsi rero ndagira ngo nsubize ibibazo bimwe na bimwe cyangwa se mbaganirize namwe mumfashe tuganire kuri topic kuko ni ikibazo kibangamiye societe cyane nshaka kugira ngo tuganireho mu mibitekerezo byanyu tugira icyo twungurana kugira ngo turebe ko iki kibazo mu byukuri cyafatirwa ingamba ni kuki muri iyi minsi usanga hari abasore benshi bari hirya no hino batari gushaka mutekereza niki gishobora kuba kiri kubitera muri iki gihe iki kintu rero nakibajije kenshi abantu ndetse nabo bambaza icyo kibazo akenshi mu bibazo baba bansigira aho ngaho mu comment bambaza ati mutubyire kuki usanga muri iyi minsi abakobwa buzuye amago iwabo kuva iwabo byarananiranye abasore nabo barahangayika bari gushakisha hirya no hino kugira ngo babone yuko bazana abo bakobwa ariko niki kiri inyuma y'ibi bintu mu by'ukuri ndashaka kugira ngo mumpe ibitekerezo byanyu kugira ngo iki kintu tukiganireho twinjire muri detail muri makeya kugira ngo abakobwa n'abasore bari hano hanze babone igisubizo nyacyo ikintu cya mbere ngiyewe ntekereza ku giti cyanjye nawe uze kumpa ibisobanuro byawe ntekereza yuko akenshi kuba umukobwa aheze iwabo akenshi biterwa n'ikintu kitwa inkwano inkwano ntekereza yuko ari ikintu gishobora kuba kiri kudindiza abantu benshi kwicara mu ngo zabo muri make yaho buri muntu wese akubona utambuka akabaza ati uracyakora iki bimeze bite kuki utari gushaka bimeze gute ariko ntumenye struggle ikintu kibyihishe inyuma ese waba utekereza yuko ari umuryango uri gutuma ibibazo bibaho cyangwa se abantu babiri bakundana mubimbyira hasi muri comment ikindi kintu ntekereza ko gishobora kuba gitera gutuma abakobwa cyangwa se abasore baguma mu rugo iwabo ntibashake ubundi urabizi yuko uriyo ugeze imyaka 18 kuzamura ubu uri umuntu mukuru ejo cyangwa ejo bundi ushaka gushaka urugo ariko akenshi tukibanda kuri societe tubamo kuko utarangije ishuri akenshi biragoranye cyane kugira ngo uhite winjira mu buzima bw'urugo so akenshi ugasanga benshi nabo bibanze mu kwiga ukabona yuko ni kimwe mu bintu nabyo bishobora gutuma badindira cyane ukabona ageze mu myaka 30 n'indi kuko yibanze cyane mu shuri aho kugira ngo atekereze ubuzima bwo kuba yaba umubyeyi kuko atekereza yuko niniga niminuza cyangwa se nkagira chance yo kuba nakora akazi runaka kukubera amashuri nibyo bizampa kuba nabona umugore cyangwa se nabona umugabo so ukabona rero nabyo ibintu bya education nabyo byivanze muri ibyo bintu kuko abenshi nibyo batekereza ati ngize icyo nageraho nuko ngomba kuba nakwiga cyangwa se narangiza ibingibi ariko kugize cyanye ngiye uko mbitekereza burya iyo Imana iba yaguhaye umugisha n'ishuri numva yuko bitari ibintu biri necessaire cyane ko wabyinjiramo yego ni ibintu byiza kandi ushobora no kubikomeza wanageze mu rugo iwawe so kuba wakwicara ugatekereza yuko imyaka iragiye n'ishuri niba hari opportunité yuko nshobora kujya ku ishuri ejo cyangwa ejo bundi ubuzima bushobora kugenda neza ndi kumwe n'umutware wanjye cyangwa se ndi kumwe n'umugore wanjye so ishuri rero naryo ni ikintu ntekereza ko gishobora gutuma utindira cyane kuguma mu rugo ugasanga ubuze umugabo cyangwa se ubuze umugore cyangwa se stati yawe warize wararangije ubona yuko ntago wajya gushaka umuntu udafite level y'ishuri uriho nabyo bikaba ari kimwe mu bintu nabyo bishobora gutuma utindira mu rugo uvuga uti ntago najya gushaka umuntu udafite masters nkuko nanjye nyifite cyangwa se umuntu utararangije secondaire you know ibyo byose ukicara ugasa nkaho ari byo bikuri mu mutwe aho kugira ngo focusinge kuri uwo muntu mu byukuri uri kukwereka urukundo nyarwo so icyo nacyo ni ikintu level y'ishuri cyangwa se icyiciro waba warageze mu kishuri ni kimwe mu bintu bishobora gutuma nabyo utindira kuko udashaka kugira ngo ujye kuri same level
y'umuntu uri hasi kandi wo ufite amashuri. Ikindi kintu ntekereza yuko gishobora kuba kikudindiza nuko ushobora kuba uri nko mu rukundo ufite umuntu mu by'ukuri ukunda by'ukuri cyangwa se uri kwigaho kugira ngo ukunde, ariko ugasanga ubuzima abamo nawo burimo ntago biri ku balancing. So icyo nacyo kikaba ari ikintu kimwe gishobora gutuma udindira kuko ubona yuko ntago muri kuri nivo imwe yuko ushobora kuba uhagaze muri societe. So ibyo rero kuba ufata ukigereranya n'abantu ti kubera ko kanaka yankunze kandi ntago ari muri level y'ubuzima ndimo, ntago namwereka, ntago namuha ubwo rukundo, ahubwo nzicara ntegereze ndebe niba hari umuntu uri kuri level yanjye ushaka kuza kumbaza urukundo kandi tukagendera. So ugasanga nabyo bibaye intandaro yo gutuma uguma mu rugo cyane kubera yuko utari kwemerera cyangwa se utari guha chance umuntu mu by'ukuri ushobora kuba ufite urukundo nyarwo uri kurukwereka, ariko ukarindira ukavuga uti umunsi nzabona wa wundi turi kuri level imwe niwe nzaha urukundo. Hari igihe njya nicara nkibaza ntese koko iyo umuntu akweretse urukundo nyarwo wowe ubwawe kubera level y'amashuri cyangwa se y'ubuzima ushobora kuba urimo wakuriyemo, ugasuzugura mugenzi wawe ukwereka urukundo nyarwo mu by'ukuri araradasinziriye akwereka yuko agukunda, ariko kubera yuko habaho icyo kintu cyo kuba mutaringaniye muri societe ukamwima iyo chance yuko mushobora kubana, ni iki gishobora kuba cyakwereka yuko ubuzima budashobora kuba bwahinduka ejo cyangwa ejo bundi? Ni iki uzi cyo Imana ishobora kuba yarapanze mu buzima buri kuza? Mu by'ukuri kuri njyewe iyo ntekereje muri urwo rwego rwo kuba umuntu yasuzuguye kubera yuko background ye iri hasi cyane, undi nakishyira hejuru, hari igihe mu by'ukuri utabuzi icyo Imana ifite mu mugambi wayo mu bihe biri kuza. Reka mbahe urugero, hari couple nzi neza mu by'ukuri kuri uyu munsi ihagaze ku bantu baba millionaire kandi baratangiriye hasi aho umuntu umwe muri bo umugabo mu by'ukuri yari wa muntu wambara amakambambiri abiri, imwe y'umutuku iyindi y'icyatsi cyangwa se green. So bastrugglinga cyane mu buzima bwabo bushoboka, ariko umudamu ntiyigeze ava inyuma ku mugabo we kuko hari ikintu yigeze amubonamo mu by'ukuri mu gushakisha. Ni hahandi ubona umuntu azinduka mu gitondo akikorera n'inkwi cyangwa whatever kugira ngo asupportinge umuryango we. So iyo ubonye yuko umuntu muri gukundana mu by'ukuri ari wa muntu utaregeza cyangwa se ari wa muntu wiyumva yuko akazi ako ariko kose yagakora, uwo ni wa muntu ushobora guha ayo mahirwe kuko ntabwo uzi yuko ibyo ashobora kuba yatangiriyeho kano kanya niki gishobora kuba cyahinduka ejo cyangwa ejo bundi ubuzima bubaye bwiza. So nsubiye inyuma gatoya, abo bantu babyiye babaye abamiliyoneri kano kanya batangiriye hasi, ariko aho bagezeho kano kanya ni ahantu ntashobora kubabyira. So bivuze yuko level ya societe wibonamo mu by'ukuri n'umuntu uri kuguha urukundo nyarwo ukamusuzugura ntabwo ubuzaho ubuzima bushobora kukujyana. So ni byiza rero kwicara ugafungura amaso yawe neza ukitegereza ati uyu muntu niki ari kunyereka, ni muntu ki, karakterize zimeze gute, aho kugira ngo urindire ujye kuri wa muntu uzi neza yuko mu by'ukuri umusanze kuko muri nivo imwe. Ejo cyangwa ejo bundi hari ikintu uzabona wabuze wari kubonera kuri wa muntu ushobora kuba yarakweretse urukundo, ariko ukamwima amatwi cyangwa se ugakinga amaso yawe kugira ngo nturumuhereze. Ikindi kintu hano gishobora gutekereza yuko ari ikintu gishobora gutuma udindira cyangwa se uguma mu rugo bitewe yuko utari gushaka muri iyi minsi, ni ukuba muri wowe muri kamere yawe ushobora kuba ufite kuba wiyumva yuko ntabaye nka kanaka ubuzima bwo kurongorwa ntabwo nzajyamo, nzategereza kugeza wa munsi nanjye nagize ubukwe nk'ubwo kanaka, nagize umugabo nk'uwa usa n'uwa kanaka. Iki ni ikintu rero nakubwira yuko mu by'ukuri ubuzima tubamo bwa buri munsi ntabwo bushobora kuba bwasana n'ubw'abandi. So iki ni kikwereka yuko niba kanaka ameze gutya ntabwo uzi ubuzima abayemo cyangwa se uko amerewe kano kanya.
wa muntu uri kuza kugutakira buri munsi ariko kubera yuko wumva yuko ataguhaye ubukwe bwa miliyoni 5 cyangwa miliyoni 10 ntagushaka kumwikozaho utagendeye muri ya limousine nawe nta kintu na kimwe ushaka kugeraho ariko mu byukuri ukirengagiza yuko one day nubwo bukwe niyo butabaho kano kanya ushaka kubona chance yo kuzabucamo icyo ni ikintu nacyo ntekereza ku giti cyanjye yuko cyaba intandaro yo gutuma mu byukuri udindira mu rugo ntushake urugo cyangwa se umugabo cyangwa umugore bitewe yuko wavuze uti kanaka niba nta atankoreye ibintu nk'ibyo nabonye runaka yakoze ubukwe cyangwa se inzu yubatse cyangwa se iki nange sinshobora kugenda so ugasanga imyaka ibaye 40 cyangwa 38 ukicaye aho ngaho urindiriye yuko ndashaka kugira ngo mbe nka kanaka ibyo nibyo bintu rero natekerezaga yuko bishobora kuba intandaro yo kuba waba uri mu rugo kano kanya kubera kuba udashaka kugira ngo ushake cyangwa se wumva yuko utaba mu buzima nk'ubwo wifuza nyamara hari umuntu uri kugukunda kandi utazi yuko ejo cyangwa ejo bundi ibintu bishobora guhinduka amafaranga rero ni ikintu kigenda kigaruka cyane mu basore iyo ubabajije uti ni kuki ubona abakobwa akenshi batarimo barashaka yuko mukundana bati icyo bareba ni mu mfuko wacu ese utekereza yuko mu byukuri amafaranga ariyo yubaka urukundo cyangwa se urukundo nirwo rwubaka umutima wawe so iyo wibanze cyane ku mafaranga mu byukuri amafaranga ni impapuro amafaranga ni ibintu biyonga ejo cyangwa ejo bundi bishobora gushira ushaka kwibaza uti kuki nagiye nihutira amafaranga ariko sindebe umutima we iyo rero arangiye ejo cyangwa ejo bundi ibintu bimera nabi cyane niyo mpamvu ugomba kuba honnête n'umutima wawe ukavuga uti nkunzu uyu muntu mu byukuri ntashingiye yuko afite amafaranga runaka nkuko abenshi bagenda babivuga kuko ni ikintu kibabaje cyane muri sosiyete kubona yuko umuntu aza akaguha urukundo nyarwo cyangwa se akakwereka yuko akwitayeho mu byukuri ureba nawe afite iki amafaranga ki afite kugira ngo antware cyangwa se mbeho neza mu byukuri ibintu nibishakwa ni ibintu ushyira hamwe kandi mukubaka mugakomeza urugo rwanyu rukaba neza izo nizo nama rero narimba afite uyu munsi kandi ntegereze izanyu aho hasi muri comment abasore namwe bakobwa namwe muze muduhe ibitekerezo aho hasi mutubyire namwe uko mubyumva ese niki mutekereza yuko gishobora gutuma kuba intandaro yo kuba waguma mu rugo muri iyi minsi naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose ciao bye bye.